ibyo kwakira byo kwa Yongwe ntago jewe ntago bijya bintesha umutwe cyane, ahubwo bitangiye guha abantu isura yuko Yongwe hari abantu yigeze kwita inzererezi ko ashobora kuba nawe ashobora kuba tugiye gutangira kumucishamo amaso yo kumva ko nawe ashobora kuba ari muri babandi yise kwa kundi. Bivuga ngo rero Yongwe niba avuze gutyo agagura kuri akamuka ntabwo jewe nikanga mufata nka ya doge yamutse hanze mu rugo jewe nibereye mu cyumba ndyamye yaramutse imbwa ivuze ngo ho ubwo jewe nanjye ni mu cyumba nikanga nibisanzwe. Nuvuga ngo Yongwe afite inkoni y'abakonikoni. Nukuvuga ngo rero Yongwe ambasaderi bwiza cyane, ahubwo ubu ngubu muze kuzanira musinyira nko basinyira abakinnyi. Ubu ngiye kumusinyira ku kazi izajya ahembwa. Ni umuntu witandukanyije n'amatorero n'amadini yararimo, aba nk'inturo ni nk'iyi ngiyi nta mavuta irimo. Niba shaka bayogesha amazi bayazane hariya muri tap bayogesha amazi. Genda ushaka amabuye. Hari ushaka ibindi bitari amabuye byose ukire mu bizane hano. Zama mbonye n'ibimene by'amacupa byose kizima. Genda baguhinda wari uvoma amazi yazane hariya kuri tap. Genda ntabwo njye kuzana amazi, ntabwo hariya nta robine ya essence. Uretse ndayivome. No muti w'ibyatsi. Uno muti usanzwe. Ariko uvuga ngo ari nko muburozi yari uzavuga ngo yini chimique ngo ibiki. Ntago ari igitangaza kigiye kuba gikomeye kirenze ibindi byose. Cyatuma umuntu ajya konya atakira ubusa. Sukama ayo mazi. Kubyitegerezamo gutyo birahagije. Kubyitegereza n'uyu muserura. N'uyu muserura. Kuko niba uyu muserura wamaze kugera muri uyu mabuye. Wavuye mu muserura nyine. Sukamo neza. Suka. Yamaye. Suka cyane uzuzi. Suka. Rekera. Okay. Jewe. Shato. Iyi ni inkoni ku mashyigo. Byanze bikunze kugira ngo amazi abire fenomene yawe turayizi. Nuko yamajije kugira kuri degiri 100 ibyibuze. Ubwo ibi bintu tubibaze mwanafunze. Ibi ngibi sinabye tafari n'igitangaza kiraho gikomeye cyane. No tuntu turi aho ngaho. Iyi connection hari umuriro banze gucana mu ngo waka. Oya. Umuriro ukaburatse hano. Jado. Zongere ngura amashanyarazi. Arani. Ubu ni ubukorikori. Bwanje mbyaza ikindi kintu. Ubwo ngubwo naba abandi muzababwire muti ngabo ni mu bikora. Reka tugikaze kuri Big Town Iris ndetse n'Urugendo TV. Murakoze cyane. Umunyamakuru byasuye nanone. Umunyamakuru gusura kenshi. Impamvu yabyo ngira ngo no kugira ngo mushobore gusobanukirwa byimbitse ku buvuzi gakondo. Niba mu bantu basuwe n'ibinyamakuru nanjye ndimo, ahubwo hari n'abagenzi banjye bakora kano kazi bagiye basurwa, ariko nanjye cyane nagiye cyo mu binyamakuru. Ubwo rero ndabashimiye ko mwashoboye kuza mukajya mu Bugesera amahoro. Imana ihumugisha. Ngira ngo wa mugani ni saga ndende, saga y'abapasteri, saga ya Sarongo yateje ikibazo yaba mu nsengero ndetse no mu bavuzi basanzwe. Yongwe ndabyibuka ngira ngo twari kumwe ngiye narindi Nyamirambo nari mpari arimo avuga ati giyewe ibintu byose Sarongo yagiye abwira abantu cyangwa se ibintu byose yagiye akora bitagari bitangaza. Ndashaka kugenda mbikora kimwe ku kindi imbere kuko bya bintu byarukubesha byaramanyanga. Ari nayo ikintu cyahise tuvuga tuti reka twongere dusubire kwa Sarongo tuganire nawe wa mugani tumubaze reaction yagize kuri biriya bintu nyuma yo kubona bamwatatse bagatangira kugenda bamusebya noneho hazarani cyangwa se mu ruhame bigaragara muri buntu wari we wese. So niyo mpamvu twavuze tutazindukire tuze kuza kumva nawe mwazindutse. Harampamagaye, hari n'ibindi nyamakuru byinshi byagiye bimpamagara. Sinabyitaba kuko mbafite imirimo genge umwanya mwinshi wo gukora, ariko ibyo kwakira byo kwa Yongwe ntago jewe ntago bijya bintesha umutwe cyane. Nuko ari mwebwe rimwe na rimwe mu bishyushya ibinyamakuru byanyu bamushaka nabo bayoboke bane kugira ngo nyine bagumye bakurikirane mugire n'inkuru. Ubu ngubu Yongwe aveho Sarongo agaruke yongera avuge, n'ejo Yongwe yumve ngo Sarongo yavuze nawe yongera agaruke yacanye umuriro. Urumva biya nta hantu byatugeza n'uwo mwanya wabyo jewe nta umwe afite. Cyane mashaka kuvuga ku byanjye ku buvuzi bwanjye kuko ibya Yongwe cyane n'ibindi. Kuko niba Yongwe yatangiye kwita ku byanjye akabikurikirana nuko hari ahantu bimukora. Ahantu bimukora hari ibintu byinshi mu kibuga mu gihugu yagombye kwitaho. Ubu ngubu insengero barazifunguye. Sibyo? Insengero barazifunguye
ziri open ahubwo bitangiye guha abantu isura yuko Yongwe hari abantu yigeze kwita inzererezi ko ashobora kuba nawe ashobora kuba tugiye gutangira kumucishamo amaso yo kumva ko nawe ashobora kuba ari muri babandi yise kwa kundi Yise gute? yise abantu inzererezi kandi bagenze bakora umurimo umwe no kuvuga ngo niba insengero zifunguye kugira ngo insengero zigira ministry kandi iba ikeneye nk'umushumba kugira ngo agire ibyaza kubwira abantu abagira iminsi yo mu migezi yo kwita ku bintu nk'ibyo ariko umwanya munini ugasanga umaze kuri Sarongo kuri YouTube uri kujya Sarongo nta kintu byumva byubaka abantu nta n'icyo numva gusubira mu bitangaza bya Sarongo yekana kandi batari byo byamara kurusha uko yajya mu rusengero sindabona ku rusengero ku cyumweru twabona abantu benshi barenze 50 bari mu rusengero kwa Yongwe basenga abo bahe adresse ni turamubona mu magaraje ahubwo yarahungabaye turamubona mu magaraje turabona ari bacana imiriro utazakira nitabanywe uko wenda mbere yuko ukomeza reka twumve aka kantu ubyumve neza wenda no gushiraho ibintu bitagufata kubaka umva bakomye amashyi bakomye amashyi banza wumva ati uyu nguyu ni Sarongo umva ko kantu twumve no kuvuga ngo Sarongo baragutwitse umva nyine narahiye yarantwitse kanajye mukomera amashyi nkuko bayakomye Yongwe bravo ko washoboye gutwika Sarongo akaba yarahiye tunguyu Sarongo nuvuga ngo Sarongo yiznuri garengarutse mu kanwa kawe mwishuro nyinshi bari byiza ko hari abantu batari banze babimenye Yongwe adahari ndumva ahubwo ibintu byana babibi no komisioneri wawe ikintu nabonye ni kimwe ntabwo namutumye ariko nkanje jewe saga nk'iyo ngiyo cyangwa yo abonye ikintu nkagikora akagisubira mu binyereka ko hari imbaraga ngomba gukoresha noneho cyane ibintu bimwe nari nararetse gukora ibitangaza bimwe bakora mu nsengero bakorera hehe naretse ko jewe nanjye hari ibyo nshoboye gukora mfite imbaraga zishobora gukora ibintu ariko yo muje nkabona abantu barampangayikiye hari abantu benshi bamwe ngo yavuze ibi ariko warebye nyamara kuri YouTube zinizi ngizi namwe no kuvuga ngo natwe twakuriye mu muco tuzi n'ubwenge nayo ngo simvuze ngo ntazi ubwenge ntabwo nkwiye no kubivuga ngo nta bwenge azi uburyo umuntu wese agira ishuri yize ryamugeza ku kintu n'inzira yacamo kugira ngo ashobore kugera kugiza byino si nibyo duharanira ariko twifuza ko nabo dukorera nabo byabigeraho utarabigeraho ukakimwifuriza ariko iyo urwanya umuntu personally ukumva ko wamurwanya kuva hasi usenye ibingibi uri ku muntu uyu abari ikibazo jewe rero nkanje Sarongo ukuntu nabifashe ntabwo naba nicaye mu gipangu cyanye njyanye mu nzu hanze mu gafite imbwa tuvuge noroye imbwa zanjye ebyiri cyangwa 3 zikamoka imbwa yamoka nkikanga ubwo ndavuga nti buri hari abajuri bonye hari undi muntu uri buhaguruka akagenda akajya kureba yambwa ni iki kibonye hanze urumva bivuga ngo rero Yongwe niba avuze gutyo agagura kuri akamoka ntabwo yewe nikanga mufata nka ya doge yamotse hanze mu rugo yewe nibereye mu cyumba ndyamye mfite abazamu barinda urugo babareba umutekano wo mu rugo abashyitsi baje bakabakira hari n'umuzamu ureba nyine ugomba kugaburira izo mbwa ziri mu rugo urumva no kuvuga ngo yaramutse imbwa ivuze ngo ubwo jewe nanjye mu cyumba nikanga nibisanzwe na Yongwe rero atavuze niyo yabari inkuru rwose akakanya ndamutse nkoze ikintu ntagisubiremo nkako yabikoze akakanya abakristo bayo Sarongo karatamona mu muriro acanye ucanye ibintu by'imiriro ufate bya essence ubikizemo hariya mu masafuriya urabicanye urangije uti muri Sarongo bantu rwose Sarongo n'umuteka mutwe nyabone karibu nize ese wowe bapfunduye bakerekana neza uri we ribu si yabanze wawe mu rugo ntago yahahera ubu ngubu imbere y'iki ibyo akora byatuma ari bimwata n'umwere nta nubwo mbimwifuriza ntago mbimwifuriza ko ribu yaza kumureba ariko byaranyifuriza ngo ribize ijye mu rugo rwanjye intware ngo bamfunge muri iki gihugu yabonye muri iryo Sarongo yiwe umuntu mubi wa mbere wibamo aho ngaho abantu benshi babonye biriya nkuru byarabahangayikishije bumva ko Yongwe wenda akoze hasi ariko abandi narababwiye ntiyimbwe imotse ugakora yikubita wazimara mu gihugu kuki bamwe kutataka Yongwe ngube wamuteza ikibazo nimba ufite imbaraga ndavuga nti ubu ngubu imbwa yose ishutamye
cyangwa ikaba yamuka waza ukayikubita ubwo n'urugero ntazi simvuze ngo Yongwe n'imbwa Yongwe ntabwo ari imbwa ariko n'urugero ntanze avuga nti imbwa iramutse imotse agakumacera kandi nta kigutwaye kandi abatambitsemo nta kigutwaye ntabwo indiye ahubwo ukikanga nuvuga ngo buri mbwa yose wajya uyica kugira ngo itaza kongera kumuka kandi iyo ndayambwa yamukaga ishaka kugira ngo ibone inzira aho inyura kugira ngo nyanyagire ijye gushaka icyo kurya buriya nta mbwa imoka imokeye ubusa hari n'igihe imoka igira ngo shebuja yumva ari mu nzu yumva ko batayigaburira icyo gihe ugahaguruka ariko sha mwabana mwe imbwa yariye sha ubwo abana basore bari mu rugo bakirukanka bakabanza bakayigora kubera ko nyirayo imbwa yivugiye uvuga ngo rero niba Yongwe yitaye ku bya Salomo yimera nka zambwa ntabwo navuze ko wayongwa yimera nka yamba kandi urimo gukomeza gutambikamo isakuza oya mwe ntimuze kunteranya nayo cyangwa munteranye n'undi muntu yo mvuga jewe mvuga ibyanje ariko niba hari ikintu cyabayeho nawe mujye mushyira muri logic utekereze icyo kintu mvuze ugisesengura ugereranye na cya kindi ngo waye urugero hari ibintu byinshi abakristo bagombye kuba bari mu rusengero barimo gusenga gataye umwanya kuri Salomo yatwitse mu igaraje baramuteruye mu kirere Haleluya cyabasengeye birangije biracecetse ubu ngubu ejo ategereje gusubira kuri ibintu byo gutwikira ku ma YouTube reka tubyihorere tuvuge ibintu byubaka abantu tuvuge ibintu bifite aho bidutwara aho bituvana naho bitujyana banzanire hariya banzanire isafuriya hariya nta safuriya irahusha bayinzanire hariya ntwike umuriro yawutwitse noneho mbere kitandukanye ry'umuriro watwitswe wa Yongwe n'iya Salomo uko imera ikindi cya kabiri hari amagambo yavuzwe munarahamagaye ngo bajya ngo nawe ngo nimuze mucana umuriro ntabwo nzita gusaba ajya ngo wucanire ko mfite imbaraga zo kuwucanira ntabwo ndinda gusaba no kwambaza ya ngombe kugira ngo umuriro mucane ese ikindi umuriro ucanwe umaze iki abantu umariye iki abantu wavura umuntu iyo njya kuvura umuntu ubona ncana umuriro nkavuga ngo uyu muriro reka mucane mwohereze kwa kana kugende uko iki no kiriya ni ikintu cy'ubukorikori mba nakoze kibereka ko hari ikindi kintu ushobora kwereka ikintu nkavumbura nkakwereka kugira ngo uhumure amaso urebe ko hari ikindi kintu kisumbuye ku bwenge bwawe urumva noneho n'abaragiye hari yafashe utuntu yegeranyije yaratwitse ngo murebe Salomo ngo ibintu yakoze nk'umuntu wabyitegereje ndabizi ko wenda kuca kigana ushobora kuba warakirebyeho kura gucanwa kura muriro niba warabibonye n'amaso ya neza ukabyitegereza ukabona ubizimo ubona yarakoresheje ibanga imbaraga z'Imana cyangwa ni yafashe isafuriya bayogesha niba essence niba ari amavuta ya oil ko oil burya nayiraka biha ibintu byinshi hanze bishobora kwaka yafashe n'amazuta ukayogesha isafuriya imbere gukeye hangize ukayihanagura ugashyiramo ikintu kirabira kandi kigatogota ufashe n'amakara gishyushye wayashyira nko mu kintu kikabira kandi kigatogota ikintu rero cyose kibaza guhira n'inkono irabira yo kuziba irabanza ikabira ibintu bigashya niba ngo ubwo kwa Yongwe bikoze ibintu bikabira ubwo ngo birasa n'ibyo kwa Salomo weza bikaka urumva none biriya yakoze bimari icyo abakirisitu ese giye uyu muriro ngiye gucana aka kanya niki kintu uri bumarire umuntu ugana Salomo urutaro nagiye hejuru bwamari icyo abantu nta nakimwe ku mazi nagiye nta kintu byamariye abantu ntabwo byavura umuntu ariko byerekanye ubudahangarwa bwawe n'imbaraga zawe byerekana yuko hari indi mbaraga bo badakoreye badafite bwangu napfobeje ubukangaza bya Yesu ahubwo ntabwo bazi Imana nababwiye ko Yesu yavuze ngo ibi bitangaza uramutse ufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi wagura uriya musozi ngimuka bazawubwire wimuke iyo ni Bibiliya uzayisoma ikindi cya kabiri Bibiliya yavuze Bibiliya ikunda kuvuga ibintu byinshi yavuga iti mu gihe cyo mu gihe cy'imuka Misiri abakonikoni ngo bacanye umuriro bazanye inzoka bakora ibitangaza inkoni ya Mose irangije imira bwa buyoka bwose nuvuga ngo Yongwe afite inkoni y'abakonikoni inkoni y'abakonikoni aho afite ya Yesu inzoka uko jewe n'ibyo banje gukora arigana nuvuga ngo iyo ukoze ikintu Imana yarakoze abakonikoni barigana Salomo arakoze Yongwe barigana ninde mukonikoni musobanure ndabahuragura musobanure icyo kintu niba Imana yarakoze ikintu n'Imana yarakoze ikintu abakonikoni bakagisubiramo ninde wabanje gukora abanje Imana irakora imaze gukora abakonikoni basubiramo no kuvuga ngo niba ruko bimeze niba ruko uko byagenze rero Salomo arakora Yongwe ajya gusubira mu byo nakoze yavuze ngo n'ibindi azabisubira no ku mazi manuka yo ku mazi manuka ujya Nyabugogo manuka ujya ku Kivu ugenda ukore abantu bazareba ibyo yakoze ariko bisa na bya bindi bazatwereka uko wagiye ubikora aha nabikore byiza cyane abantu wenda yongera bagarure mu mutima bari banze batabireba ariko bibuke byo nakoze
ubu reka twitege wenda ko Yongwe nawe ashobora kuzagendera ku rutaro nk'uko wabigenza. abazabikora computer irabikora ariko abantu bazabireba bazareba bareba icya Sarongo rero n'icya Yongwe bazasanga itetandukaniro bazasanga zero abantu bazi ubwenge bazi no kureba bazabona Yongwe bazamuha zero kandi nabavuga ko wakoresheje kandi ntacyo bizahindura Sarongo nabavuga ko wakoresheje computer uretse nyine computer ni nyine nayikoresha turebe compare ngo tugereranye be tuzi ubwenge editing ni akisiyo biratandukanye kamera ifata ikintu gutya niyo abanje kujya muri editing biratandukanye niba ugiye ku mazi nkayakuramo ukayabona ndibonye agendamo yakoresha computer nubona bikobotse ukagenda ukora mu mazi ukajya hejuru y'ubwato ukabugenda mugakora mu mazi computer uyikoresheje uzazinza guha miliyoni 20 uzagenda ukora iyo editing uyikore ukore mu mazi nyabone ko ari amazi iyo video nyikuze harimo n'abantu yinzanira miliyoni 20 uzayikore uzagenda ukora ibintu bisa nabyo umuntu ubona ari mu mazi ariko atari amazi ari bisa nayo zero nukuvuga ngo rero Yongwe ambasaderi bwiza cyane ahubwo ubu ngubu muze kuzanira musinyira makwe basinyira abakinnyi ubu ngiye kumusinyira ku kazi izajya ahembwa akwamamariza abantu benshi bamwe ntabwo twari tukuzi abantu benshi baramuhaye ituro abantu benshi bavuzwe nabi kuri nosi nibo bantu baba bafite ikintu bakoze iyo utavuzwe ubu ngubu ntangiye kugira imbaraga cyangwa nabonaga abandi nka Yongwe 3-4 bashobora kumvuga ku macana atandukanye ukava kuri ibyo ujya kuri ugasubira no mu byo nakoze ugasubira gutaro ukagendera ku mazi ukakora iki cyose Yongwe rwose go on ese nta bitangaza akora cyangwa se wowe yaba yarakoze mu rusengero ushobora kuba wahinyuza nakubwire ngo urusengero ruhi bari yabahamagara mu rusengero ngo mugende musengere kwa Yongwe nzaze ku cyomwera mbwira ati tugende twicare ajya kuri alitara abwiriza ese wajyayo abwiriza itorero agutumiye ati ngwino ku rusengero nzajyayo ambwira ati ngwino mu rusengero rwanje wicaro rero ko mfite abakirisitu nibo gusengera kandi bitangaza bikorwa mu rusengero apana bitandukanye no gusengera mu rusengero kwa kana kakwinzengero turazizira abanyirazo none ntwara mu rwo kwa ntuza kwa Gitwaza nzamenya ko njyanye kwa Gitwaza ugiye kubeshya watiye none ntwara kwa Masasu nzabimenya none ntwara kwa Rutayisire Antoine nzabimenya uranyumva neza aho uzantwara wose nzamenya ngo ntwaya hatari ariko giye kwa Sarongo dore wanje ni hatoya ni mukantu k'akazinga gatoya niko yitayeho cyane ese ni Saro wemera ko Yongwe ari umupasiteri ujuje ibyangombwa bihise nakubwiye ngo yatutse abandi warisiga twebwe hari imyuka tureberaho umuntu n'ibimenyetso tukureberaho n'imbuto werera abantu n'ibyo bamo kubabwira biho birabubaka umubona ari nko ku ruhe rwego pastor Yongwe urwego arimo urwego arimo ni umuntu witandukanyije n'amatorero n'amadini yari arimo aba nk'inturo inturo yataye urugo ijya ku gasozi ikagenda ihomora bazita ibihomora urumva ntabwo mvuze ko Yongwe ari inturo ariko ni inki ntabwo mvuze we ntabwo gutukana simbika ni inki aruko ngo abirasaba ko agaruka mu rugo batona no kugenda nagamo urumva birasaba ko agaruka mu rugo idini ryamurize akagenda akajya gusengera abakirisitu kubera ko grade mushyiramo na aposo ni umuntu ugomba kujya ku isi yose akajya kubwiriza aposo bivuze iki aposo ni intumwa none Yongwe n'urwego rw'umupasiteri ntabwo arugezejemo nubwo asha ntabwo burimo kuko asha ni umuntu uhereza mu rusengero uturisha amaturo ureba imyenda yanduye ibintu nk'ibyo nabyo ntabwo burimo kuko nabyo ntabwo afite abarizwa ntabwo uramenya ahantu address ya Yongwe ni iyihe yewe mfite urusengero runo umuntu kujya ukavuga ukasa mu byanga bikakurenga urimo kuvuga ikintu kimwe ejo ukagisubiramo nejo ugasubira mu kindi kabiri kabida televiziyo ariko igiye guhita itangira vuba hanga nayitangize ifasha abanyarwanda ayigenda ayicare wayivugireho atubwira ibitwubaka aho gutumwanya kuri Sarongo wagusize kera urashaka kwica izina rye yubatse mu myaka myinshi n'abantu afitiye akamaro abantu bambwe bati twego turavayo abantu bari mu bihugu bitandukanye nkuko nayo babwiye bari mu Bwongereza abari muri Australia shira kuri video call twebwe wijya gusubira kuri YouTube tukuvugire ushyire nomero zacu zigaragaza n'ibihugu turimo niturangiza ushyire kuri video call tugutangira ubuhamya bw'abantu bavuye hano n'ukuntu wadufashije we ntuzongera no kwirirwa uvuga ubu ntabwo nzongera kujya nirirwa mvuga hazajya havuga abandi bantu nafashije batandukanye mu isi yose apana mu Rwanda ari isafuriya watumye ko batayizanye isafuriya natumye irihe ko ibintu ejobundi Yongwe yakoze isafuriya natumye irihe isafuriya reka bayizanye reka tubanze turebe ko ino safuriya nayo nta mavuta arimo ni nk'iyi ngiyi nta mavuta irimo niba bashaka bayogesha amazi bayazane hariya muri tapu bayogesha amazi kuko ihumurizemo
nta cyari ikintu kirimo cy'igishimikozi wabyumva. Oya ntacyo dore n'abantu barebere muri kamera. iyi safuriya Niko kwa kuri yabikoze. Wijya kwigaragaza nko yabikoze byihorere. Ura dutuye umwanya. Ke ntago njya gusubiza mu gihe n'isafuriya ngo murayibona tujye muri nk'abantu bari gusaba inkacya bari gusabira mu mugeni. Ndabibabujije. Akira. Cyangwa wowe. ayihereza Jado Cyangwa uyu genda ushaka amabuye. Hari Kamera ushaka ibindi bitari amabuye. Byose ukire mu bizane hano. mumukurikire Jado genda Jado Kiremwa amabuye. Kiremo amabuye. ushyiremo Najya n'ino nk'amabuye se biraza kugenda Amabuye se yakoresheje. Amabuye Yari amabuye Yandikiraho amabuye wowe ibindi ntabwo bikureba. ubu uyu munsi amabuye hano. y'imitwe Jado y'imitwe Shaka yawe. mukurikire wenda mbe nibariza tube twibariza Salome Shaka yawe. Yagushira amatsiko. iyo ukurikiye ubuvuzi ugakurikira umusakuriza abarwayi ubuvuzi ukora n'abapasiteri ibyo bakora ubona bitandukanye Kizama mbonye n'ibimene by'amacupa byose kizima. Kizemo n'ibimene by'amacupa n'ibibuye. Niba ari bikiyambwe nsubireyo. Yamwe byose zirandika amaso. bazane hano Ndi bikenze nsubireyo. ndabona ahubwo uzanye amavide make Yewe impamvu mbikoze ndashaka gushira amatsiko kuko nge nanjye nayo Nawe genda utoragura ibindi hari. Muvunyi nawe nagenda nawe genda shaka ibindi utoragura ne. Nushaka uce n'ibitoki by'amakaro ndaho ndabonye. Ndashaka kubyirebera live niyo mpamvu nashishikaye. Ucanaguruza Ndebe ukuntu umuntu acana umuriro. muvu ntuzane ibi Live. n'ibimenyetso nibo byiza. ni ukuvuga ngo Umva. ubu uyu munsi turi mu karere ka Bugesera Live. live Hato nasajya kuvuga n'ibyo ntazi. ni nyuma y'ibintu byabereye i Nyamirambo mu igaraje ndi kumwe na Muvunyi hano kwa Sarongo nkaba ndi kumwe na Jado ubu iyi mace ya Sarongo na Pastor Yongwe nta match yanjye nawe Yongwe ihari. Reka twirebere Tube serious tube ibyo serious turimo kuvuga no kubigira urwenya. No kuvuga ngo ibi bintu ni ibintu by'amabuye muzanye mutoragura hano mu rugo iwanjye bihazengurutse. Ushatse mwajya n'ikiriya mukazana n'iyindi ariko umwanya dufite mutoya. Ni ukuvuga ngo genda baguhe indobo wari uvoma amazi uyazane hariya kuri tapu. Genda ntabwo njya kuzana amazi ntabwo hariya nta robine ya essence. Muvunyi nagenda ivoma. Muvunyi igenda uvoma. njye kuyizanira cyangwa Emirage nayo Kagenda. fatize mikoro Hariya mureke uvoma. tujye Uyavome Forode mushakire uvoma ayo mazi. Uvoma ayo mazi muze tureba na kamera zibibona. Ibyo twavuze uyu munsi donc ari igihe abantu babona ibintu bavuga ati biriya bintu byateguwe gutya gutya ariko byose muri ya gihe barayivuga tubibona nta kimwe kugira ngo bari barayibona nabyo ni siko nubwo babigeze bava bakatubwira ngo bagiye kwa uretse ndayivome mwabibonye uretse murebe zanayo garage. ntabwo ari twaturiye yerekanye tubiri. muvu uhaguruka abakameramani baze hano sukemo Ndetse n'iby'inyuma gato. Arasukamo yuzuze. Nzanira ntuza hariya. Nzanira ntuza hariya ya shayitani kiya. Cyangwa umuseru. Buretse gatoya. Ibyo ngibyo ngiye gushyiramo ni ibiki? ngo ni umushayitwani Nibanga riri. Ari umushayitwani. Mwegereza Muvunyi dusobanure. niho ruzingiye abantu banza ariho ruzingiye Nibanga riri. Okay. wenda reka tubaze Muvunyi muvu wowe wari uri hariya kwa Pastor Yongwe byagenze gute phenomene yatangiye gute
kugira ngo n'abantu banabisobanukirwe niyo mpamvu uyu munsi naje hano wenda na Sarongo twicaranye hano Yongo yaravuze ngo ibi nibyo Sarongo akoresha yaravuze ngo yafashe amabuye yashyiramo nawe yashyiramo dore nibyo bita ibyo nabyo bishyizemo guserura ikintu kigaseruka ariko iyi ntabwo ari chimique abakameramani gira gutya hano babirebe uyu si umuti usanzwe w'ibyatsi nushaka kwihumurizaho ntacyo gutwara umuvumo nadagucyura awumvise ni umuti w'ibyatsi ni umuti w'ibyatsi ni umuti usanzwe ariko uvuga ngo ari nko mburozi rero uzavuga ngo iyi ni chimique ngo ibiki umuti usanzwe aramutse harimo chimique naba ndi uburozi no ku rurimi bihagiraho ikibazo uburozi bushobora kunyica ushobora kuvuga ngo ni bwa ubundi ngo yaseye ngo awugira gutya ariko uyu muserura ugomba guserura amabuye agaseruka akabyara ikindi kintu dushaka uvuga ngo babwiye ubu n'ubukorikori bundi abantu bwishe inyuma y'abantu ntabwo ari ukuvuga ngo ni igitangaza kigiye kuvura umukecuru uri ahantu runaka ntabwo ari igitangaza kigiye kuba gikomeye kirenze ibindi byose gituma umuntu ajya kubonya atakira ubusa ibi ngibi yakoze kuri wowe ni ibintu aje bisanzwe akanabyiga neza yabyamiriyora neza akamenya ubwenge ko yagiye muri garaje hariyo amagaze hariyo ibintu byinshi yabyamira neza ngo yabyamiriyo nyine yakwingura we yabyongera akazabikora ako neza kanwa kumvise akamenya ibintu bibyara ibindi kuko ibyaye umwana arakura akiga akazagira icyo yimarira nta nubwo ndi butongere kubera ko yavuze ngiye kwitegereza muri mpuza fata hano yaravuze ngo nzamwikize mbanze mwishe rwose jewe naba ntakaje imbaraga y'ubusa cyane kukugira ikintu sukamo ayo mazi sukamo yemi sukayo mazi bibiri warangije bita bibira byarangiye kubyitegerezamo gutyo birahagije byitegereza n'uyu muserura n'uyu muserura kuba niba uyu muserura wamaze kugera muri uyu mabuye wavuye mu nzira biserura nyine kandi ukabiserura bikabyara ibindi bintu byinshi dore bakave mu nzira dore aya nitwa Emi aya ni amazi mfashe kamwegereze mikoro witwa Emi nitwa Emi nkorera Big Town ningira sukamo widutera umwanya oya uzaje gutanga abagabo uraza kuyamena sukamo neza suka yamaye suka cyane uzuze suka rekera jado wayonye baretse abona fenomene arimo iki mwazanye iki naka mu cyatuma ari umuvunyi wakizanye uzi gitumbutse bari wabona ingunguru kera batekagamo zabaraga none se ni amazi niki kiyabijije nawe ngo harimo umuseruru uri burayaserura harimo umuti witwa umuseruru yenda untegurire yambabura hariya yambabura uyizane hano uzane n'amakara yayo umuriro none urakabigenze biteye sawa umuriro hano wakabigenze bita amazi yo yasuriye pe abakameramani sinzi niba bari kubibona bari bafite ubwo ubona bari kwiruka babihungira kure ariko mujye mucunga neza uburyo aseruka n'imbaraga afite niba garabifite niyo bya bindi nabya kameramani yahagarara hariya nibwo ari buyabone neza okay jewe shadow iyi ni inkoni ku mashyigo yewe nacanga amazi ageze ku isabune nanjye nacanga kimba Celsius ijana byanze bikunze kugira ngo amazi abire fenomene yawe turayizi nuko yamajije kugira kuri degiri ijana ubwo ibi bintu tubibaze mwanafunze ibi bintu uzabimubaza azakubwira yes abakurikiye Big Town TV urugendo Iris ni ibinyamakuru byari biri aho Pastor Yongo yakoreye ibyo yakoreye no kuvuga ngo amazi arimo araserura amaze no guhindura isura nta bindi bintu yigize akoresha ibyo yakoresheje nibyo twizanitwe mu bwacu ni amabuye natoye ni amazi wazanye ni n'amacupa muvunyi yazanye kugira ngo ikintu kiyongeremo twebwe ni umuti ashyizemo we witwa umuserura ni umuserura ngo urimo urabiserura
n'ubu ngubu umuserura shetwani ubu ikindi kintu twabonye nuko hari undi muti witwa shayitwani kira umuti witwa wica amashitani ntabwo ariwo twakoresheje ningiye kubivuga nibeshya ijambo ariko uyu ntabwo ari shayitwani kira so muvu njye nakubeshye ndumva nibereye mu yindi si ari igihe abantu babona ibintu babibona bakajya bava bati biriya bintu barabeshyaga n'ibiki byose nababwiye ngo ni single shot ntabwo twiye dukatinga ataza kugira umuntu uvuga ngo bakatinze ngo bagire ibyo bashyiramo byose byabaga barimo kubireba ku muntu wize editing azi icyo bita cutting azi n'uburyo bahuza amashusho uko hano yabibona ni ukuvuga ngo bibiri live niyo mpamvu nakubwiye nti hari original hakaba na pirate y'ikintu ku buryo umuntu agenda akavuga ikintu akavuza induru icyanga kiba cyamurenga abantu bakumva ibingibi sinzongera no kubisubiramo. Wenda ikibazo cy'amatsiko birabira kugeza ryari wowe bihagaritse? Yewe ndashaka kubibyaza n'ikindi. Ndashaka kugira ngo bibyare ikindi kintu. Bimara kugera aho nshaka ndacyabicunga. Kuko uyu nguyu ni umuriro udasanzwe. Aya ni amazi arimo kubira ku rwego rutari rwa rundi muzi. Ukozemo washya ubwo? Urutoki rwasigaramo. Muvu wakoze mu karere Kwenye pito na bukingana nk'ubwa weme. Atse kuncuka. Koramo turebe kugira ngo abantu tubemeze. Amazi hano wongere. Right. Yamande mazi. Node gira vuba shiramo amakara aho ngaho ndaje. Kirema amazi. Ongeramo amazi macyane. Man. Ndekeraho. Mwese emi. Ikira bagereza agatoki wumve. Nukoremo. Wowe se washi. Wumve niba amazi ashyushye. Ugize agatoki wumve. Isafuriya nayo irashyuha? Uretse numve. Uretse. Utubwire. Ibishyushye. Koraho mu. Isafuriya irashyushye. Irashyushye nyine. Ufite ubwoba. Reka nze bundi bakorere. Utakoza mu rutoki ariko. Wumvise bimeze bite? Ntakoze cyari singo. Ntakoze maracyashaka umudamu we hore. Ewe rero ngo cyari singo nta mwana haye. Wenda ikibazo amakara bagiye kuzana araba yaka. Amakara agiye kuzana ntabwo aba yaka. Ni amakara asanzwe. Agiye kwikiraho iki sana. Amakara ari bwake yasijwe Ako mwaretse gushyuha guzo kandi tugiye kwari kinashaka kubyaza ngo nanjye ndanga kugira ngo ndetse dufite amatsiko turebe bigiye kugenda gutarabyazamo ikintu kimeze gute. Kandebe kino nkone. Maze turebe ko yongwa ko kazabikora. Muretse itonde inkoni banzishe nimukajye mwarura inkono buriya cyagiye mwaruye inkono yitarashya nawe ntiyamenye niba yahiye yamenye nibitahiye nyine kubera ibintu batari byawe ibi ngibi sinabyo tafari n'igitangaza kiraho gikomeye cyane n'utuntu turi aho ngaho ushobora kuzibura amaso ukavuga utari ko buriya bako sarangwa twumvise ko yize kubaka sarangwa akiga kuvura ngibi bakaba bizi uko nkawe yarabibwiwe mu igaraje yaragiye bamubwira ngo ibingibi ngo bikoze ukabigira gutya na gutya Korode umwanya wadutwaye ahubwo mutanira jambo washizemo make bahagije nyine kandi ndayishiriramo kugira ngo ikintu kigire kikiza n'ubushyuhe wa mugani nuko ari Celsius terura we nikayiterura ari zana ikintu teruze 9 n'ijana zana ikintu teruze hano ateruza amazi ateruze zana ikintu teruza amazi aho amakara arahari turabijyana hariya hepfo tugende hariya tubese bano bantu abakamera tugende bagiye kwicara kuri izi ntebe batokuye kwigunya kuto isafuriya tuyizane bashaka kugira baraje bayiteruza ntabwo babasha kuyiterura aha ndayamanitse kameramani ndashaka ni no cut ntihagire umuntu ukatinga urazagira umuntu uvuga ngo byagenze gutya yakabaye yicara kuri abandi saro wakwicara ku ruhande rwara kugira ngo babone uko gufata amashusho neza iyi safuriya nta hantu bayicishije ngiyi biracyari hano itereka iruhande rwaho zana indi safuriya hari zana indi safuriya turebe hano ntukajye mwarura inkono zitarashya wetega hariya akabuye terere neza tega akabuye icyo ni kinini ari kinini shyiramo iyi nini
ndamo ayo makara yose ameze nk'aya ariko bashyize amakara mu isafuriya. ayo ni amakara bashyizemo. ni amakara bamenye mu isafuriya, hari n'andi kumbabura. Isafuriya iracyari kujyamo amazi. Reka turebe ikigiye gukurikira kigiye kuba. Ashyizemo umucanga arimo gushyiramo cyangwa usanzwe. umucanga hano ubogesha amasafuriya ntabwo ari wo ndazanye ngo ukwere. uriya ni umucanga. Umucanga ari kumenamo. Jado, ibi bintu muri kubireba Kubibona. twazanye ikibuye kiri aho ngaho nani kuri ubwo wagiye nta buye buri aho ngaho nahoze mbona aho ngaho kimeze nk'igitafari. hari ikibuye kiri aho kimeze nk'igitafari. oya nta tafari ntabwo mureba itafari. ibyo se ngaho rimene turebe ko harimena gute. muze tugende batavuga ngo hari ibindi. dore ni broke simu. ni broke simu. cyagiye imisimba zari bite vuba vuba kimeze. dore isuka inyuma hariya dore n'umupanga. Umupanga sinzi ko wakinnye. dore ahubwo isuka ngiri hariya dore ni broke simu yongeyemo iki? Yongereye amabuye. amabuye. yongeyemo amashimi yayo nimwita ngo ni amashimi ngo bise n'ishimi ibi ngibi baraho mubizi muri shimi ariko kuri sarongo ashobora gukora ikindi kintu. ndumva mu nda handi. kandi dutetse sukamo amazi hariya. Mu makara. sukamo amazi mu makara. ni wowe uzana amazi. Ubonye ko asuka amazi mu makara. oya reka uretse. oya reka bayavuze dani yabase hariya mwibase mujye mugira vuba. ataza kugira umuntu uvuga ngo bashyizemo ngo ayandi ngo bazanyemo tebutse azanye ya yandi. banguka. shakira koro shaka isinga ebyiri aho isinga zisanzwe. hari usinga abantu babibone do isinga hariya. gira vuba tanga weka speed. terura Jado yakorera amazi uhe kameramani mwe murimo murabura gufata ibintu ari gukora ahangaha. amazi yo bayabonye ko ari amazi nayo ngayo arapfundikiye. nayibonye ataza kujya Mena amazi mu isafuriya. Menemo hano. yego Ngirende kera. Shyiraho. izi nsinga bari kuzica. road speed yawe nawe rwose ni nke cyane. kamba bwego kuri. umanuka rugere kundi. rekera akorera muri ayo mazi. gira vuba. Ibintu ni ibikira. dore urusinga narwo bari kurukata. wagize vuba ni minota uba utwaye. ya pensi nta pensi iri hano. nta kintu hagaragara. hari akaya njye nshaka kumenya hari iki ni igiki kitari bwake. Tugiye gukora amashanyarazi tu. gira vuba iryinyo nishaka rivemo. rekera ndabona araruciye. kamere abantu nk'abo mutagira n'uza pensi ubuze icyo ndagicisha iki. Ntabwo byoroshye. Muvunyi kamagambo ashize ivuga. urakuramo amenyo.
rero ufate pensi rero hariya hari ikintu cy'igitara cyabagamo hano urebe ko gihari ni cyangwa ufate pensi cyangwa uyikate gutyo ukate ku nsinga ebyiri hazeho n'itara rizeho igice kimwe ntabwo kafashemo neza se gatoya ayo mazi hano amazi ivomera hano mu gasafuriya iravuba zana urusenyente uraruzi amakara y'intuza ameze nk'ifu amennyemo amazi hehe babura no hasi aya ye nahamutse shingamo inshinga hariya hano mu mazi muri ayo nyine iki muhuzagurika urabona ko muri ya makara bamennyemo amazi hari kuzamo iki konekisiyo y'ahangaha igomba gutwaramo hano harajyamo andi mazi iciye mu rusinga mujya ku muhanda ngo mwabone intuza sawa fata rino tara hano siramo amazi hariya zana amazi ibintu byose kuki mubigendamo gake ayo ni makeya zana nanjye zana Jado ibi bintu urabizi ngiye kubireba uko bibyimba usike mande shyiramo hariya ntuza zana umuriro zana ikibiriti bitazana ikibiriti ibi bintu njye ndimo ndareba hano kugira ngo murebe ibintu birimo bibera hano ye natanganyikiwe Jado riratse riri kwaka singiri dore ngibi nta gitambaro mikaye biragiye bigaragara cya gitambaro kiri he nta gitambaro oya niyongera bikuremo abakameramani ni mwigirano ndashaka rinota aza kugira umuntu bakuki uretse iyi konekisiyo hari umuriro banze gucanamo ngo wa oya umuriro ukaburatse hano Jado zongere ngura amashanyarazi ariki ubu ni ubukorikori bwanjye mbyaza ikindi kintu ubwo ngubwo n'aba bandi muzababwire muti ngabo ni mubikore byake ubu aka kanya akoze ikintu bita amashanyarazi ibya amashanyarazi izo zokiside karibone bavuga ntabwo zibyara amashanyarazi ntabwo zibyara umuriro ariko ubushyuhe uvanze n'amacupa uvanzemo n'abiri yababuye nashyizemo n'amatafari n'amakara bibyara amashanyarazi kubyara amashanyarazi ikindi kintu wanacanye iki ngiki kandi si igitangaza ni ibintu bya sarongo by'abayibitse ubundi bworoshye ya gitambaro kiriye ariko biriya bintu buriya bikubise nk'umuntu nkakubita nk'umuntu rushyi bano muri urimo kundya kuko nk'ubu ngubu ariho uzavangwa rino tara ubu nanjye nabikora iri tara ngo urikozeho gutya ariho aho ushobora kubivuga ngo iri tara ngo bakoraho ngo rikaka itara rikoraho rikaka ntabwo ari iri ngiri rifite zino boruta iri itara rinini cyane wenda kugira ngo tumare abantu impungenge shyira hejuru hari igitambaro ubu tugiye mu nzu ibitari ikibiti nakwiye kiri hehe ngiki Jado fata hano none se njye nabyicomekera ubu ngomba nkoze icyo bita negatifu nkakora na pozitifu byanjye bitarimo abakameramani muri kuhabona dore umuriro ni muke
uretse kuba hari umuriro ugenda ucika intege kuko hano bicika intege niko hano bikora iki naho bicika intege ariko hari urabona ko hasi bijibira harimo umuriro urabibona ubu se ntiryaturika ntabwo rishobora guturika ahubwo ryagenda ryiyongera kuko hari ibindi bintu ntafite mfite nk'amase y'inka nkongeramo hariho n'ibindi ibintu by'amacupa nshobora kongeramo hano urumuri ni rwinshi cyane rugenda rwiyongera kugira ngo muriho murarubona wakuramo hariya muri ya mabuye yanjye yamaze gutogota bikakora iki bikazima sibyo iyi ngiyi hari aho ivana igashyira iyi nayo igashyira hano ku makara amakara yanjye nayo arimo umuriro no gutogotamo urumva ni ukuvuga ngo rero mw'abantu mwe hari ikindi mukeneye bayo nawe ubyikorera bayo ukareba reka nze nanjye akira fasha gutya nanjye ncomeke rwose fasha jado acomeka yete ncomeke ahubwo ngewe ikintu mbonye ni uko Sarongo akwiye guhabwa akazi muri kaminuza y'u Rwanda kiremo akigisha abantu ikoranabuhanga dore ngibi ni njye nyicomekeye kuza hasi cyane itara ryaka cyane dore ni njyewe mbyicomekeye abantu muzana ngo byanywe nanywe kuramo dore ukuyemo birakora iki birazima ushyiramo urabona neza aho haraburamo nka byongeye biraba jado arusaba kuvuga ngo aresinga abo bazirikanyije aresinga nabonye nta nsinga zazirikanyijwe ntazo ntaki harimo purize mureba ntayo aho ni mwakire kamera reka tunasoreze none hanyuma cya kibiriti reka tureke kigiye gukora nacyo kibiriti iyo ngaho byacitse intege ariko bishobora kwaka kubera ko biracyarimo gaze biracyarimo gaze buretse gato kamera tanga ucane ncane ubonye umuriro zana ntuzajya gukorogemo hano muri ya mabuye urabona ko amabuye amwe n'aba macupa byamaze gushonga byagiye hasi cyane cyane turebe hariya hirya yagize hasi n'umuyaga rugunjamo iya niba cyane nabi cyane hariya urimo gutoka baradutogota byacitse intege ikigaragara umuriro byari bifite wagabanutse ariko n'ubundi bikibira kuriya ugacana bikora iki ko n'ubundi wa mbere wawutayeho bihita bigurumana bihita bigaragara ko byakaga cyangwa ushobora kongeramo twa tuntu bikagera ushobora kuza kongeramo umuserura bikaba byatogota ariko ubu ngubu kubera ko tubicometse mu mashanyarazi tukabihuza na biriya bikabyara ingufu hari izindi ngufu bibyaye kandi bitakaje umwimerere wabyo gukoze iki watakaye urimo gutaka ni ukuvuga ngo rero nkora ibintu nk'ibi by'ubukorikori ntabwo mashaka kugira ngo mbeshye abantu ngo ni ibitangaza nakoze ngo najya ngo baranyomoza ngaho nagende munyomoze ibi ni ibintu umuntu aba yaraciye mu ishuri akamenya bimwe na bimwe ibyo ashobora guhuza n'ibindi bikaba byabyara ikindi kintu urumva uramutse rero uzi ko avuga ngo Sarongo yabyise ibitangaza ngo ibiki ngo yahamagaye ijya ajyana ukubisha abantu rwose reka turasoreza ahangaha reka dusoreze ahangaha umusaza nawe icyo tuba tumusanze ibintu byinshi cyane bitangaje agira n'ubutumwa abantu wagira n'ubutumwa hayo ubutumwa bwa mbere ikibazo kimwe ko igihe cyose tuvuga ngo wumva ushaka guhura na Yongo wowe amaso ku maso Yongo nawe ngo duhuye no kumugira inama cyatukicara tukajya inama nk'umuntu w'umugabo ukamuganira ngo gushyira na gutya muri zino nzira abakristo barababaye fata umwanya wo gutuka Sarongo umusebya uvuga ibingibi kuko iyo usebeje umuntu w'umugabo mugenzi wawe uvuga nabi abana bawe n'umugore wawe nibo banza kugucishamo amaso nibo bambere bagucishamo amaso batari kuyu mugabo ubundi aruzuye umuntu warezwe ufite indero ntabwo uvuga ibintu nk'ibyo ngibyo yewe hari amagambo nagiye nkoresha nk'akayi ariko navuze nti uramutse ubaye gutya ni ukuvuga ngo niba nkoze iki ngiki ukaza ukakigana wari uzakigana akoresheje ibindi ibyo ngibyo ariko Sarongo ni originale asigara ari originale icyo azakora cyose abantu bazajya badukurikiye bivuge ko ari originale hakaba naki na pirate biriya rero barapirase kubera ko iki ngiki nkoze cyari kwaka n'umuriro ubu hari uzava ngo se kuki kitatse umuriro ariko rero bibaza ikintu kirimo kubira nk'uko byagindi cyabira gatika cy'amashanyarazi hari indi mbaraga ikirimo none reka ndeke gukora nk'ibyo yakoze nkuri ikindi bisa na kiriya
kandi ikigaragara cyo utigiye nta nubwo ari ibitangaza byo kuvuga ngo nakoze ibitangaza n'ubukorikori nakoze nk'uko n'undi yakiga ibindi bintu akabigira mvanze ikimvanga kino mvanamo iki ngiki ndagitwitse nkawe mukibonye ni igitangaza kiratangaje se biterwa n'uko ugifata yewe nticyaba ari igitangaza kuri ariko wowe ni igitangaza kuko ukibonye ariko bwa mbere ukibonye ari nabwo ukibonye kuri Sarongo nta wundi muntu urakibona ubwo kuko Sarongo ni iki akoze igitangaza akize n'igitangaza ntacyo gitwaye ariko ntabwo naje kubeshya abanyarwanda n'isi umuntu aze kugira aho ngaho ntesha agaciro avuga ibintu byo yiboneye nonsense nta kintu na kimwe byatugezaho reka dusoze kandi turagushimiye no ku mwanya wabafashe kugira ngo nibura tubashe no kuganira nawe twereke n'abanyarwanda yaba ukurikiye Big Town yaba ukurikiye Iris yaba ukurikiye Urugendo TV mwabwiza ukuri mujye mwabonye mure ku bitandukanye n'ibindi yana kabisa ahangahe nari imibere nabibonye ntago ari amagambo mbwirwa ibyo byose byango babibonye ntago ari ibintu abantu bazonyina nk'emingo baguhaye amafaranga Jado ubibonye gute wowe niyo shaka ngendi nyangamugayo pe nari kubicana ariko urimo kwaka kandi n'amashanyarazi ariko ntago nabeshya abantu byo bikakira ishuri this is true imwe nari kubicana umuriro urimo kwaka n'amashanyarazi arimo kwaka ibintu bibiri byose byakira iki icyarimwe nuko nta bitse mbitekerezo vuba ariko nari kubikora ubutane mu bishaka muzambwire muti bikora urakoze cyane turagushimiye cyane Sano turagushimiye cyane ku mwanya waduhaye ubundi rega abantu bajye bitegereza barebe ukuri bazibuka amaso Jado rero uzaze kwivuza ubwanwa bwe bwinshi ubwanwa ni imisemburo ubwanwa buterwa n'imisemburo yo mu muntu ubu Jado ndayimurusha buriya wowe ufite imisemburo myinshi nkuko umudamu agomba kumera amabere buriya ari nk'umudamu afite amabere manini imisemburo nizo yitwara byinshi yes imana ibamugisha turabashimiye nitwa Emi Nyawe kuri Big Town TV na Jado kuri Iris TV imana ibamugisha bye bye murakoze cyane